none bazi akandi timwemerane. None ubona aya madini tubona harimo kwemerana? Nta kwemerana na guke guhari. Nk'abadivantiste koko bazi kuririmba neza badashakisha kuko babitoje. Abapantekote bazi gusenga neza. Abahamya ni ukuvuga ngo bazi gusoma. Abagatulika noneho bazi kubika ibanga no kumvira bakagira n'ubuyobozi. None iyo bakundanye yamubwira uko bubaka ubuyobozi. Umudive yakwegera umupantekote ati musenga muti, umupantekote akegera umudive ati muririmba muti, noneho akamubwira uko baririmba. Akegera umuhamya atese musoma muti, akamwigisha uko basoma. Umuhamya utazi gusenga nawe akegera umupantekote ati mwe musenga mute dufashanye kuko tutujuje byose. Ni bamwe batagira ubuyobozi, abari ntibazi gusenga. Ni bamwe batazi kuririmba, abari ntibazi gusoma. None ntabwo twafashanya, iyo nyungu ikabiyitorero. Kandi cyane cyane ko iyo tugeze ku ngingo ya 7 ku mutungo, bamwe hari abitorero rigaburiye ribeshejeho, abo rero ntibashobora guhagarara mu kuri kukuri ngo beneze ka 7 cy'Imana, kuko iyo ukunze umuntu murasangira. Kubera itorero ritagumanye rya zina ry'itorero rigashira mu mazina y'amakonfession ngo twe turi katolike, twe turi literiye, twe turi calvinisme, twe turi baptiste, twe turi anglikane, twe turi methodiste, twe turi adventiste. Byatumye badashobora kuba ku mubiri umwe. Uyuriye ku kintu kimwe habaho guhangana. Ha torero rishobora kuzitwa itorero ridafasha abakene, aho ni mu buryo bw'umubiri. Ca 10 naco batanga mu itorero, Bibiri itubwira uko gikora pe. Iravuga ati abandi bagashiramo umuceri. Ibyo byo kurya birakeneye kuko hari imfubyi dufite ku itorero, tukagira n'abapfakazi dufite ku itorero bahora. Ariko buri wese nibwo yitwa urugingo rwa mugenzi we kuko yagize ico yunguka, haba mu buryo bw'umubiri haba mu buryo bw'umwuka. None so waba ufite amafaranga mugenzi wa kaburara mukamura umubiri umwe, oya ntabwo urutoke rwakomereka ngo ukuguru kwishime. Nizo mpamvu torero n'ubuzima bwaryo ritangirira ni mu rugo, ni mu miryango cyangwa ni ku rusengero. Twavuga ko abantu bakiri itorero ari mu nzu. Dufite abandi bantu ni umuryango mu rugo, ni famiye, baranavukana mu ruhande rw'umubiri cyangwa bafite igisanira cya hafi. Ugasanga uyu muntu n'ubundi aragiye mu rusengero, ari gushaka abandi bantu mu rusengero, idini ryasengeraho niba ari guha akazi ba bandi bo mu rugo akakabima. Niba umuntu adatunga abe cyane cyane abo mu rugo rwe, aba yihakanye ibyizerwa kandi ababaye mubi hanyuma y'utizera. Naco ni ikindi kibazo nyine. Usengana n'umuntu wamwirukana 20,000 kuko yafashe chambrete yawe ntiyayishu, ariko ku cyumweru umusengana witanze miliyoni. Wa mubabariye kuri yanzu niba atishoboye ugatanga wenda 980. Hari umurimo urusha gufasha abakene ntawuba, kuko Yakobo igice cya 27 aravuga ngo idini ry'ukuri kandi ritunganye ngo ni iryibuka imfubyi n'abapfakazi n'abatindi batishoboye. Bibiliya hariya tugiye kureba ku bwungeri, hari ahantu Imana avuze ngo umwungeri ngo asengera apotere, asengera intumwe ibone kugenda. Oya, ni hano mu itorero rihagarariye ubutumwa bwiza mu mahanga. None se gahunda y'itorero si y'Imana? Oya, twemerana gahunda y'itorero. Impamvu tutemerana icyo ni ikibazo cyaza community, kuko Satani amenyera aho dukoreye icyaha ariko ntamenyera aho twihaniye. Nkabara bavuga ngo Madamu White ngo yeretswe ko kunywa ikawa ni icyaha, n'icyayi ni icyaha, no kurya inyama ari icyaha, yarabyeretswe bakabigendera. Ariko kwezi basubiye muri Bibiliya bareba neza uko ijambo ry'Imana rivuga. Umuntu wese uzakora umurimo yihishe yamenye ko bamubesha, ariko yanga guhangana agahitamo gukora yihishe. Wabwira umuntu ngo ayobore itorero adahembwa, ngira ngo benshi bakwanga. Benshi bakwanga ho si ikinyoma. Urumva ko byari bishingiye ku cyo bunguka, ntabwo byari bishingiye ku kuri guhari. Torero ritari ryuzuza 7 cy'Imana ntabwo rishobora kuba ryitwa ngo riri mu rugendo rugana mu ijuru. Ishusho y'itorero Imana ishaka ni iyo 7 kayo, kandi nta wahakana ko ibyo ngibyo ariko byubatse umubiri wa Kristo Yesu, nta wabihakana. Dukurikije ibyo tuba tuganiriye tuba tubona Bibiliya duha umucyo wabyo, ariko tukabona aya matorero ariho yarabivangavanze bitewe n'inyungu, bitewe n'ubujiji. Ni iyihe message waba? Message ni ugusubira inyuma, ikintu byitwa kongera amahoro kuri wowe inshuti mukundwa kandi muvandimwe kurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV. Gubwa neza kandi ubonere umugisha w'Imana mu mirimo y'amaboko yawe. Turabasuhuje rero mwese abadukurikira bari hano mu Rwanda, abari mu bihugu byacu by'abaturanyi, abarundi, abakongomani, abatizedi, aba-Uganda ndetse n'abanyakenya. Mwese mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda, Imana ibaha umugisha ku mwanya mufata mu kumva ubutumwa bwiza buri gutambuka kuri
iyi platform. Reka dusuhuza abandi mwese muri mu bihugu byo hirya, Zambia, Mozambique, Malawi, Madagascar mu kirwa cyaho, abari South Africa, abari Central Africa, abandi mwese rwose tutavuze aho muherereye, Imana bakumugisha cyane. Turasuhuza n'abantu bari mu nkambi ya Kigeme, mwese mukurikira ubutumwa bwiza butamuka kuri Iron TV, Imana bakumugisha cyane. Dusuhuza abari ku mugabane w'Uburayi, abari ku mugabane wa Aziya, abo ku mugabane wa Amerika ndetse no muri Oceania, mwese mukomeze kugubwa neza, kubonera amahoro mu mugisha Imana itanga, kandi ya mahoro Yesu yadusezeranije abisi badatanga akomeze kubabaho. Turashimira Imana kuko yongeye kuduha uyu mwanya ikatugarura none imbere yanyu kugira ngo dukomeze gufashanya ndetse twubakane, turebe ko ubugingo bwacu bwakubakika, kuko hari byinshi bishaka kubusenya, hari byinshi bubunyeganyeza, ariko turashimira Imana yohereje ijambo ryayo kugira ngo ikomeze kutwubaka, dutambuke muri iyi si, turebe ko tuzasoza urugendo rwacu amahoro. Reka twakire Pastor Mazibirego kugira ngo yongere asuhuza abadukurikiye kandi abibwire ku bashyashya baba baje none ahangaha, kuko tumaranye iminsi kandi turi kumugiraho umugisha, turi kugenda duhembukira mu butumwa bwiza Imana mushyizemo. Pastor, muraho neza? Imana iracaturinze. Yongerere zamura nuza subiramo. Turashima Imana. Iminsi myinshi yarashize, iminsi rwose utaboneka, ariko turashima Imana ko wongeye kuboneka. Imana yadufashije, ihabwe icubahiro. Hanyuma rero wakwibwira abadukurikiye hanyuma ukadusengera tukinjira mu kiganiro cyacu. Pastor Mpazirego Pierre, tugiye gusangira ijambo ry'Imana dukomeza na inyigisho zacu za ecclesiology zivuga ku itorero. Abadukurikira rero tugiye gusangiza ibyanditswe byera. Murakoze. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, ugize neza. Ni umwanya mwiza uduhaye kugira ngo twongere dusangire amagambo yawe, kandi waduha amasezerano ngo abana b'abantu ntago bazatungwa n'imitsima gusa, ahubwo tuzatungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka. Tuje imbere rero gusangira ibyanditswe byera kandi byahumetswe nawe. Ico bigirira umumaro ni ukutuyobora mu nzira nziza no mu nzira yo gukiranuka. None mungere ubugingo tuyoborwe nawe kugira ngo izi nyigisho zigere ku mitima ya benshi, abatuye mu mahanga yose, mu bihugu bitandukanye, bose babashe kwitwa ab'inzu yawe, kugira ngo nugaruka mu bwiza bwawe bazabe biteguye kugusanganira. Ni mu izina rya Yesu, amena. Ya Pastor, murakoze cyane. Mushobora kwibutsa abadukurikiye zimwe mu ngingo turimo turigaho ndetse niyo twatugezeho uyu munsi? Twari tugeze ku doctrine, no uvuga ngo gucigisho ca 9 kitubwira iby'itorero, ecclesiology. None navuze ko turagerageza kukiganiraho mu ngingo 7 zikurikira. Ingingo ya mbere yari ingingo yo kumenya itorero niki. Ingingo ya kabiri kwari kumenya amazina yitiriwe abayoboke b'itorero. Iya gatatu na amazina yitiriwe itorero ubwaryo. None ingingo ya kane twari turi kuganira ku buzima bw'itorero. Iya gatanu turaganira ku mirimo ikorerwa mu itorero. Iya gatandatu tuganira ku mihango y'itorero. Noneho iheruka tukaganira ku umutungo w'itorero. Twari tugeze rero ku buzima bw'abayoboke b'itorero, bakwiriye kubaho bate. Niho twari tugeze. Bakwiriye kubaho bate. Reka dukomeze kuri uwo murongo tugezeho, ubuzima bw'itorero ni gute babaho, bakwiriye kubaho bate. Dusomye mu byakozwe n'intumwa ibice 2 umurongo wa 40 kugeza ku murongo waho wa 44, hatubwira uko babanaga bakaguma mu masengesho ndetse bagasangira ibyanditswe byera, bigishanya, bakongera bakagabura umutsima, nukuvuga ngo bakamanyagura umutsima. Noneho bakazana ibyo kurya, ufite ubutunzi akazana imbere y'abera, buri wese akarya uko akenwe, ko bose ntibabaga bakize. Noneho itorero rikagenda neza kuko ryasangiraga byaba iby'umwuka byaba iby'umubiri. Noneho twari tugeze ku mubiri wa Kristo Yesu, tuvuga ko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo Yesu, kandi buri wese akaba urugingo rwa mugenzi we, ariko Kristo akaba umutwe w'itorero, kuko byanditswe mu Efeso igice cya 2 utangire ku murongo wa 18 kugeza ku murongo wa 23. Harahari
Kristo ni umutwe w'itorero, natwe tukaba ingingo z'umubiri we. Twari turi kuganira none rero ku buzima bw'abera, uburyo bashobora kubaho. Turavuga tutese ukuboko iyo gucitse k'umubiri wose ubabara, iyo ijisho rirwaye k'umubiri wose ubabara, iyo ufite icyagushituye mu kuguru kudasinzira, igiti kikwica mu kuguru wagira igikomere ntusinzire kandi atari ijisho ryakomeretse. Turavuga tutese ugutwi iyo kuri kubabara umubiri wose ukara udasinziye, niko tubayeho. Twinjira noneho mu buzima bwacu, turavuga ngo iyo umukristo agize ibyago, ese abandi birabababaza nk'uko bibabaje wa wundi wabigize? Iyo twahuye n'umubabaro turawusangira, twahura n'ibyiza tukabisangira. Nta bakire barya bakamena, hari ababuraye, naho twari tugeze ubushize. Turavuga tuti noneho rero dusubire inyuma turebe niba turi ingingo z'umubiri umwe. Nta rugingo rwababara ngo izindi zishime. Niko biri na n'uyu munsi wa none. Kubera iki tubona ko hari abakristo babura inkwano, kandi hari abafite inka? Umukristo akaba yakoze ubukwe akabura imodoka yo gukondesha, kandi hari abakristo bazifite. Ni koko ubwo bukwe aba ari ubwa bose? Turavuze ngo ibyiza byari bikwiriye kuba ibya bose. Bwaba ari ubukwe akaba ari ubukwe bwa bose, bwaba ari urupfu rukaba ari urwa bose, byaba ari ibyishimo bikaba ibya bose. Niko biri naho twari tugeze, kubera ko itorero ari umuryango, kandi bakaba bari ku mubiri umwe. Hari ikindi kintu wavuze gikomeye, bari kuvuga ngo karindwi k'Imana mu itorero. Yego, wavuze ni ibiki wavuze? Naravuze nti itorero ritari ryuzuza karindwi k'Imana ntabwo rishobora kuba ryitwa ngo riri mu rugendo rugana mu ijuru. Naravuze ngo Yesu yasigiye itegeko rikomeye abigishwa be, aravuga ngo mukundane, kuko ni mukundana nibwo abantu bazamenya ko muri abigishwa banje. Ntabwo rero itorero ritarimo gukundana ryaba ari ryitwa itorero. Niba abantu basengana badakundana ntibashake babireke, kuko ntabwo ari itorero ry'Imana. Ndavuga nti rero mukundane ni itegeko rikomeye, byanditswe muri Yohana igice cya 13:34 ngo nibwo bazamenya, abandi bazabamenyeraho ko muri abigishwa banje ni mukundana. Noneho ndavuga ngo iryo ni ribanziriza karindwi k'Imana. Ndavuga nti noneho mukundane, noneho mwemerane, nk'uko mu Baroma igice cya 15:2 bavuga ngo mwemerane, nk'uko noneho mu Bagalatiya igice cya 6:2 mwakirane. Ako ni aka gatatu. Ni aka gatatu. Aka mbere mukundane, aka kabiri mwemerane, aka gatatu mwakirane. Noneho rero hari mu Baroma 14:19 aravuga ngo mukomezanye. Mu Bakolosayi 3:16 aravuga ngo mwigishanye. Noneho rero Abaheburayo 3:13 aravuga ngo muhugurane. Abatesaloniki igice cya 5 ba mbere 11 aravuga ngo muhumurizanye. Ako niko bise karindwi k'Imana, ko abakristo bose basengera hamwe bagomba kubyuzuza. Bagomba gukundana, bagomba kwemerana, bagomba kwakirana, bagomba gukomezanya, bagomba kwigishanya, bagomba guhugurana, bagomba guhumurizanya. Rikaba rihindutse itorero ry'Imana, noneho bakagaragara icyubahiro cy'Imana kikagaragara hagati yawe. None wowe paseri, iyo witegereje ukareba ukurikije aya madini tubona hirya no hino ku isi ndetse n'amatorero nk'uko twabyize, ubona ibyo bintu bigize karindwi k'Imana bishobora kubamo? Nta na hamwe byigeze bibonekana. Nizo mpamvu ishusho y'itorero itigaragara ko ari ishusho y'itorero. Ishusho y'itorero Imana ishaka ni ibyo karindwi kayo, kandi nta wahakana ko ibyo ngibyo ariko byubatse umubiri wa Kristo Yesu, nta wabihakana. Kuko niba utubwiye uti akambere ni mukundane, iyo twitegereje tukareba, kubera abantu bafite, buri wese afite itorero abarizwamo n'undi akagira idini abarizwamo, uzasanga mudahuza, barahangana. Ntabwo bakundana, barahangana. Ahubwo asanga bashobora no kugambanirana. Umwe ashaka kwiyita mwiza, kandi cyane cyane ko iyo tugeze ku ngingo ya karindwi ku mutungo, bamwe hari abitorero rigaburiye ribeshejeho, abo rero ntibashobora guhagarara mu kuri k'ukuri ngo beneze ka karindwi k'Imana, kuko iyo ukunze umuntu murasangira.
ngira ngo ubwo nibwo bakabikoze. niko bakabikoze. Iyo ukunze umuntu murasangira, ubwo rukirengagiza gukundana ngo mudasangira. Ese none bazi akandi timwemerane, none ubona aya madini tubona harimo kwemerana? Nta kwemerana na guke guhari, kuko uzasanga muri Kiliziya Gatolika bati rwose padiri ni sawa, uwo niwe muntu mbega Imana ikoresha, niwe mukozi w'Imana. Usange mu itorero runaka naho bavuga ngo apotere wacu niwe twemera, niwe muzima, undi ati bishop niwe muzima. Ugasanga ntabwo abakristo bemerana bitewe n'umukristo wese habarizwa mu itorero runaka. Hakaba none abayobozi nabo bahagararira ayo madini cyangwa se ayo matorero, nabo ubwabo ntibemerana. None si ubwo aho hantu hasi nawe ukurikije iyo Mana irahari? Ntabwo baza aho inyunguri iri. Aho inyungiri ni uko bakundana, noneho bamara kuzuza ka karindwi k'Imana bakabeshwaho no kuzuzanya. Ubundi hari byinshi dukeneye biboneka mu itorero rudasengeramo, ariko tukaba tubikeneye. Tuvuge nk'uko twavuze ubushize ngo Abagatolika bishimira kwitwa bera, Abadivantiste bakishimira kwitwa bizera, Abapantekote bakishimira kwitwa abakirisitu, Abatemwe bakishimira kwitwa abahamya. Ayo mazina yose tuyemera ahubwo kuko yose ni ayacu, ariko ntituyahanganiremo. N'igihombo rero cyo kudakundana bituma tutareba ibya mugenzi wacu bifite akamaro ngo tubyifashishe. Urugero nk'Abadivantiste koko bazi kuririmba neza badashakisha kuko babitojwe, Abapantekote bazi gusenga neza, Abahamya ni ukuvuga ngo bazi gusoma, Abagatolika noneho bazi kubika ibanga no kumvira bakagira n'ubuyobozi. None nk'umupantekote yegereye Umugatolika ati ubuyobozi bwanyu mubwubaka muti? Iyo bakundanye yamubwira uko bubaka ubuyobozi. Umudive yakwegera umupantekote ati musenga muti? Bakundanye byamugirira akamaro, bikagenda neza, basenga bati. Noneho rero umupantekote akegera umudive ati muririmba muti? Noneho akamubwira uko baririmba. Umupantekote akegera umuhamya atese musoma muti? Akamwigisha uko basoma. Umuhamya utazi gusenga nawe akegera umupantekote ati mwe musenga mute dufashanye kuko tutujuje byose. Twese nako twujuje byose. None twakuzuzanya, ngashikira icyawe cyiza kikamfasha, nanjye ugashikira icyanjye cyiza kikamfasha. Ni bamwe batagira ubuyobozi, abari ntibazi gusenga. Ni bamwe batazi kuririmba, abari ntibazi gusoma. None ntabwo twafashanya, iyo nyungu ikabi y'itorero. Kubera itorero ritagumanye rya zina ry'itorero rigashira mu mazina y'amakonfesiyo ngo twe turi Katolike, twe turi Literiye, twe turi Calvinisme, twe turi Baptiste, twe turi Anglikane, twe turi Methodiste, twe turi Adventiste. Byatumye badashobora kuba ku mubiri umwe, uhuriye ku kintu kimwe, habaho guhangana. Ariko turakeneranye kuko buri wese niba ari urugingo rwa mugenzi we, ijisho rigira isuku ari uko rihoye n'urutoki. Nukuvuga ngo ifata brosada ukayicisha mu kanwa, nuvuga ngo amenyo akeneye gukora isuku, ariko amenyo yonyine ntiyakwikorera isuku, akeneye ukuboko. Noneho rero natwe kugira ngo umubiri we muzima nuko dukeneye n'amenyo yo gutapfuna tukamira. Ntabwo ikirenge cyarya, ariko gikeneye icy'amenyo atapfunye kugira ngo cubakwe. None umubiri wa Kristo ukabona gukomera, na Yesu akaba umutwe w'ingingo z'umubiri umwe. Tugaruke ku mutungo w'itorero. Uyu mutungo w'itorero urawutubwira mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri cyangwa mu buryo bw'umubiri gusa? Ndabivuga hobe. Buriya kuva mu isezerano rya kera abakene bahozeho. Iyo rero abantu bubatse urusengero bakarwubaka muri parcelle ifite nka hectare, hashobora kuvamo ibyo kurya babasha no gufashisha babakene, itorero rigatera imbere, kuko nta torero rishobora kuzitwa itorero ridafasha abakene. Aho ni mu buryo bw'umubiri. Icya 10 naco batanga mu itorero, Bibiliya itubwira uko gikora pe. Iravuga ati umutambyi akiboneho, noneho umupfakazi akiboneho, imfubyi ikiboneho, n'umunyamahanga utagira gakondo muri icyo gihugu akiboneho, kandi umutambyi ukibonaho yerekane sinyatire z'umuryango ko atazagabana kuri gakondo y'abasekuruza. Aho ngaho biragaragara ni clair.
ubwo icyo byo ni iby'umubiri kuko abakene bazahoraho bakeneye wa mutungo mu buryo bw'umubiri. Niba ari ibyahinzwe muri parisere nk'abagatulika bafata isambu ngari cyane bagahinga amanyomoro bagahinga andi matunda y'ubwoko bwose abandi bagashiramo umuceri, ibyo byo kurya birakeneye kuko hari imfubyi dufite ku itorero tukagira n'abapfakazi dufite ku itorero bahoraho. Kandi n'abatambyi nabo kuko barangije gusenya ko batazagabana ku bya gakondo nabo icyo cacumi kigatunga ubuzima bwabo, kuko nta wundi murimo umutambyi abasha kugaragaza ngo abakristo bamugisha impaka ngo nawe urakora, ahubwo yitangira intama z'Imana ariko nawe akarya ku cacumi cyabo. Urumva rero ko imitungo y'umubiri irakenewe. Imitungo mu buryo bw'umwuka nayo uko ikenewe nuko ntabwo abantu bahawe impano zimwe. Bamwe bazi kuririmba, ubwo ni uburyo bw'ubushobozi, ariko mu mpano umwuka wera yatugabiye nk'ubwenge no kumenya no kurondora no gukora ibitangaza no kwizera no gusengera abarwayi, kuvuga indimi, gusobanura indimi ndetse no guhanura. Izo mpano zose bongeyeho mu Baroma ngo hari impano yo guhugura, hari impano yo kwigisha, hari impano yo kwizera, hari impano yo kugira ubuntu, hari impano yo kugabura, hari impano yo kugira imbabazi. Ibyo byose twabihawe twese turi inkingingo z'umubiri umwe. Niba umwe ahanura ni ibyo gufasha bose, niba undi asengera abarwayi ntabwo azisengera wenyine ahubwo azasengera abandi bifasha itorero ry'Imana. Niba umuntu afite ubwenge azabuhuguza abandi nabo bakure ari abanyabwenge kugira ngo banezeze Imana. Ku ijambo ry'Imana riravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bwa bwenge tuvuga bw'impano ni ubudukura mu byaha bugafasha abandi. Noneho za mpano zigafasha ingingo z'umubiri umwe ariwo muri mubiri wa Kristo Yesu, na Yesu akaba umutwe w'itorero, ariko buri wese nibwo yitwa urugingo rwa mugenzi we kuko yagize ico yunguka haba mu buryo bw'umubiri haba mu buryo bw'umwuka. None se waba ufite amafaranga mugenzi wa kaburara mukaba muri umubiri umwe, oya, ntabwo urutoke rwakomereka ngo ukuguru kwishime. Nizo mpamvu iyo ufite imitungo Imana yaguhaye, byanditswe muri Yohana ya 2:3-7 ngo hagize umwe muri mwe Imana yahaye ubutunzi bw'iyi si ariko akareba mugenzi we ko akennye akamukingira imbabazi, ngo mbese urukundo rw'Imana rwaba ruri muri we rute? Ku ijambo ry'Imana ravuga ngo udakunda ntazi Imana kandi Imana ni urukundo. None mugenzi wawe afite ikibazo, aweho Imana yaguhaye ku butunzi bw'iyi si, none umubonye mu kibazo umukingiye imbabazi, ngo mbese urukundo rw'Imana rugaragaza Imana muri we ruzaguma muri wowe rute? Ni ikibazo Yohana yabajije, hariho point d'interrogation. Pase dufite abantu benshi bavuga ko cyangwa bitwa ko ari abakristo babakire pe, bafite ubutunzi, bafite amafaranga. Ushobora kubona umuntu abitse nka miliyoni zirenga 100 kuri banki, kuri konti ye, ariko ugasanga mu itorero asengeramo harimo abakene babwirwa bakanaburara. Yewe ugasanga n'igihe afite na kampani akoresha abakozi, ariko ugasanga abakozi barimo benshi ntabwo bakijijwe, n'abapagani. Hari ijambo Paulo yavuze ngo mugire neza abantu bose, ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Uravuga iki kuri iri jambo? N'uyu muntu ufite amafaranga naryo mu rusengero asengeramo akaba arimo abakene babwirirwa bakaburara, yabuze n'umwenda wo kwambara, akaba afite kampani ikabikuramo abantu badakijijwe. Kandi Paulo avuze ngo tugiye neza abantu bose, ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera, kuko ni umuryango, ni famiye. Kubona umuntu ashobora gusiga mama we cyangwa umuvandimwe we yambaye ubusa akajya gufasha umuntu wo hanze utari umuvandimwe we, biba ari ishyano. None wo uravuga iki kuri uwo muntu? Hariya kugirira neza abantu bose, ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana, ntabwo bisobanura ngo niba umupagana aje ari umukene n'umukristo akaza ari umukene ese wahumwe ukareka undi, oya. Ahubwo icyatumye bavuga cyane cyane nuko uwo musengana, uwo mumenyana ibibazo, nawe umenya ubukene bwe kare, ariko iyo baziye rimwe urabaha bagasaranganya. Niko nashatse kuvuga mu Bagalatiya 6:10. Ntabwo uhitamo, ugomba kubaha bose, ariko wa mupagani nyine mutirirwa na kugeraho gake, nibyo bise gake. Icyo nashaka kubaza Pasi, nicyo nashaka kudusobanura. Uyu muntu nyine uri muri urwo rusengero
ufite amafaranga naryo, ufite kampani akaba akoresha abantu badakijijwe. Mu rusengero harimo abakijijwe b'abakene babwirwa bakaburara, hanyuma akaba afite kuri konti amafaranga miliyoni zirenga 100. Hari akaba hari umuntu wabuze umwenda wo kwambara kandi bose bahura mu rusengero. Uyu muntu bamuvuga iki? Icyo twaryoza uwo mukire nuko yakwima akazi uriya mukene. Ariko ntabwo twahamagariwe gukorera abantu bose. Kandi ijambo ry'Imana mu Baefeso 4:27 kugeza ku 28 aravuga ngo ntimubererekere Satani, wibaga ntiyongere kwiba, ahubwo buri wese yige gukoresha amaboko ye, abo nico kumutunga nico gusagurira abakene. Na wa wundi ukennye niba ari muzima, Imana izamubaza impamvu atafashije abandi. Nukuvuga ngo wa mukire afite urubanza rurukwe na wa mukene afite urubanza rurukwe, kuko Paulo yaravuze ngo nico gituma kugira ngo ntabaremerera ngo muzatekereze ko ari ibyanyu byanzanye, nanje ngerageza gukoresha amaboko yanje kugira ngo nsoze rya jambo rivuga ngo udakora ntakarye. So mukene utarwaye wicara mu rusengero ngo arafashwa, we ni umukristo? Ese yarigishijwe? Ahubwo naje gusaba wamukira akazi, kuko niba umuntu afite miliyoni 100 z'amafaranga afite abakozi. Noneho rero agaciro icyiza cyo gusengera hamwe no kuba ingingo z'umubiri wa Kristo nuko iyo musengana umwirukira uti mpakazi bikemera vuba. Icyo nakubwiye ntabwo urakisubiza. Hari abantu wenda tugiye no mu buzima busanzwe, ushobora kuba ufite nyokorume, yego, ugasanga arabizi ko uri umwishywa we, ufite perime yawe, kandi nyokorume ni umukristo, nawe uri umukristo, akagura moto akayiha undi muntu agusize wowe, kandi wowe nta bushobozi ufite kujya kugura moto yawe. Mu rusengero harimo abantu bameze gutyo bafite amafaranga, ku buryo aho kugira ngo agufateho nk'umukristo mubana mu rusengero kandi azi ubuzima ubayemo, ajya gushaka hanze abandi bantu bakora akazi kandi agusize mu rusengero kandi ubwo bushobozi aze kuba ufite. Ese pasi ubundi wagize ngo nk'abavandimwe ko itora ari abavandimwe ni ngombwa ngo nze kukwaka akazi kandi uri kumbona ndi umukene? Nta nubwo ushobora kuza ngo unambwire ngo unambaze niba nkeneye akazi, kuko hari n'igihe umuntu aba afite complex bitewe n'urwego wowe uriho, akumva ntagakwishyikiraho. Ariko kuko wowe ukize kandi abantu bose ubareba hasi yawe, ushobora tubara abantu n'abakene bari ndabona batifashije, ubundi ko mfite kampani yanjye wababaza niba bakeneye akazi mbere yuko njye inyuma ngo njye kureba abandi. Ubundi umukire wo mu itorero iyo yageze ku musaraba by'ukuri ntabwo atanga offre atabanje kuyitanga mu rusengero asengera. Arigira itangazo ryo mu rusengero mbere yo kugira ngo aje gutanga offre hanze yabuza abantu. Niko rero kuvuga ngo ugirire neza cyane cyane abo mu nzu y'Imana, nuko offre ibanza mu rusengero, noneho abantu baba bake bikabona kugera ku buhanze. Ibyo ni ukuri. Umukire ufite urusengero asengeramo ntatange offre mu rusengero ntabwo yageze ku musaraba. Noneho rero twavuga mu mpande ebyiri, ibyo kuvuga ngo nyokorome afite imodoka afite, ariko nawe ufite perimi uri umwishwa we, none yanze kuguha akazi. Icyo gihe bisaba kwigishwa mu itoro. Nizo mpamvu kuba twarize Bibiliya gusa ntitwigishe n'ubuzima busanzwe mu itorero, ni igihombo ku itorero ryose muri rusange. Kwigisha Bibiliya ishobora kuguhindura ukaba umukristo, ariko ntiwarera bwa bukristo utarigishijwe iby'ubuzima busanzwe. Nicyo kibazo gikomeye. Umuntu iyo afite imodoka akayiha umwishwa we, kenshi twarabibonye, umwishwa ntabwo ayifata nk'iyo umukoresha, ahubwo ayifata nk'iye, none akayangiriza mu gihe kidakwiye. Byarabaye. Ariko umukire nawe ntiyabyitwaza ngo avuge ngo ngwihayo mufitanye amasano ngo akita icyakacangiriza, nagerageze kandi akwigishe. Kandi ibyo bintu byigishwe no mu itoro, na pastor abikoreho ati niba ari imodoka ya so wanyu yifate nk'aho ari umukoresha wundi, uyubahirize, nyabona uyiha agaciro, wiyisenya ngo ni ibyanyu uri gusenya. Ndetse nishakibe niya so, niba so yarafite abahungu 10 wakaba kugize shoferi, urumva ko ubugiriwe ubuntu. Wivuga ngo ndi gusenya ibya papa,
abantu barabyitwaje hano mu Migani ibice 28. Reka mbisome nabyo. Imigani 28 umurongo waho nuwa 24 twumva uko hatubwira. Abantu benshi bitwaza ibya base, ariko kuri 28 umurongo wa 24 haravuga hati uwibase cyangwa nyina maze akavuga ati si icyaha, uwo ni mugenzi w'umurimbuzi. Abantu benshi rero mwene data barabyitwaje, aravuga ati imodoka ni ya data, ndayikoresha uko nshaka, nyishire mu byo nshaka. Ariko ijambo ry'Imana mu Migani ratuyoboye 28 umurongo wa 24 haravuga ngo uwibase cyangwa nyina maze akavuga ati si icyaha, uwo ni mugenzi w'umurimbuzi, umunyabyaha. Noneho rero abantu benshi babuzwa akazi n'iki? Iyo hagize uwo mu muryango waguye neza, Imana yagiriye neza ikamushyira hejuru, nuko iyo duhaye akazi abanyamuryango abo tuvukana tunasengana, kenshi aba ari injiji, ntagifate neza nk'ufata neza iki, ahubwo akagifata nabi ngo nacangiriza ntacaraba. Hagiye yaboneka ayo makosa, ariko umukire ntakabyitwaze. Banza watanga offre mu rusengero kubo musengana, noneho nibisaguka ubu nitangiye offre hanze, noneho habe no kwigishanya ngo nawe wahawe amahirwe yo kubona akazi, nyabo naje ufata neza ikintu cya mugenzi wawe nk'icyawe, ngo bisorere mu ijambo ry'Imana ariryo tegeko rivuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko yikunda. Niba uzi ko imodoka yawe utayangiriza, reka niya mukuru wawe wiyangiriza, niya nyokorome wiyangiriza. Ariko abantu kutigishwa ni ikibazo cyabaye. Noneho rero abakire bafite urubanza n'abakene bafite urubanza. Umukene utarwaye akirirwa ntaco yinjije, nawe nta bugingo afite, kuko amaboko y'umuntu ntabwo yabura ico yinjiza ku munsi. Base birashoboka? Ntibishoboka. Urasigiye cyose umuntu uko agiye gushaka akazi ko akabona. Nta muntu ubura akazi buri munsi, kandi nta muntu ubura akazi iyo yemeye akazi kose. Ngiye kubivuga, iyo ubura akazi kubera wahisemo. Rero ndagira inama nk'abakene batuzengurutse, abo dusengana, abo twirirwana, nyabuna niba uzi ko utafite akazi kawe, wije uhitamwo akazi ngo uvuge ngo akakose nagakora, ngo nakora agasagasya, ngo utangire gutegeka isi kandi si gutegeka. Ntabwo wabona ko ushaka kuko udategeka isi. Niba uri lisansiye kandi ukavuga uti ngewe nshaka ko kwandika, biragaragara ko hakimitwaro utaragakora. Ntabwo ari uko akazi kabuze, ahubwo ni uko wahisemo. Nico nashatse kuvuga. Niba wikoreye itomate ku mutwe z'umuntu uri lisansiye, akurusha amafaranga akaguha 3, ukagenda ukarya ntiwibe, nta cyaha wakoze imbere y'Imana n'imbere y'abantu, nta cyaha wakoze. Ariko niba witinye uraja kwiba, kandi usebeshe umurimo wawe, usebeshe n'Imana yaguhamagaye. Abadukurikiye bazatanga commentaire. Itorero n'ubuzima bwaryo ritangirira he? Ni mu rugo, ni mu miryango, cyangwa ni ku rusengero? Ubundi iyo abantu bakijijwe, twavuga ko iyo abantu bakijijwe itorero ari mu nzu. Umuntu abanza kubaka nk'uko byanditswe muri Filemoni ku murongo wa 1 aho ukamanuka kugera kwa 3, ngo utwahirize kanaka n'itorero ryo mu nzu ye. Bisobanura ngo iyo abantu bakijijwe ritangirira mu nzu. Abantu bakakemurana ibibazo kubavukana mu rugo iyo bakijijwe bose, bakazasanga itorero noneho nk'umubiri wa Kristo wose, noneho buri wese nawe agafasha mugenzi we. Dufite abandi bantu burya akabara akijijwe bari mu muryango, mu rugo, ni famiye, baranavukana mu ruhande rw'umubiri cyangwa bafite igisanira cya hafi. Ugasanga uyu muntu n'ubundi aragiye mu rusengero, ari gushaka abandi bantu mu rusengero ku idini ry'asengeraho, niba ari guha akazi ba bandi bo mu rugo akakabima. Hano muri Timoteyo ya mbere hari amagambo ahari. Timoteyo ya mbere ibice 5 hari amagambo atuyobora neza, ibice 5 ku murongo waho turasoma kwa 8. Haravuga ngo ariko niba umuntu adatunga abe, cyane cyane abo mu rugo rwe, aba yihakanye ibyizerwa,
kandi ababaye mubi hanyuma y'utizera ubanza bo mu nzu nubwo yaba ari umupagani niwe ubanza uwo muvukana ugaja mu rusengero ari uko muvukana barangije kuba satisfait. Ariko none icyo twashatse kuvuga nuko babandi wo mu rugo nabo batigishijwe ngo yige gufata ikintu ca mukuru we neza, wakimuha akagisenya uwo munsi kuko utaramufungisha. Naho twaje twigisha abantu babati aho ngaho pase komeje kubavuga niho nubundi abantu bahagaze kandi ntigeze abigerageza ngo arebe ko akica. Utabigerageje ari mu rubanza ni nka kwa kundi Kigali nasanze bafite umuco wo kuvuga ngo ntabwo turacucumbikira kubera umwaka ushize twacumbikiye umuntu atubesha ngo ni umukristo ibi byuma bya korari, none ntabwo tuzongera n'ugutsindwa. Urumva rero aho niho hari ikibazo. Ni kuvuga ngo turi ku ijambo ryitwa umutungo w'itorero. Umutungo w'itorero tubonye ko itorero rihera mu muryango mu rugo. Mbere yuko ujya gukiza abo musengana ku ubanza gukiza abo mu rugo, gukiza biwanyu niko bibiri. Uwo mutungo babanze bawubone nabo bawugira. None mujye mujyana ku rusengero wese muri abakira ahubwo mujye gufasha none n'abahari. Ubwo aho niho baba babishyize mu murongo neza. Aho niho bigiye mu murongo neza kubanza abo mu rugo kuko hano birahari. Ngo niba adashobora gufasha abo mu rugo rwe ababaye mubi kurusha utizera ahubwo ubwo se wazacirwaho iteka nawe azarimbuka. Azarimbuka umuntu udafasha abo mu rugo rwe kandi yishoboye akabasimbuka. Ni nk'uko usanga n'abaturanye ahantu hamwe ugasanga uwo muturanye yabuze icumbi wamara ugatanga miliyoni ku rusengero kandi wirukanye uwo muturage kandi bo musengana. Naco ni ikindi kibazo nyine. Usengana n'umuntu wamwirukana 20,000 kuko yafashe chambrette yawe ntiyayishura, ariko ku cyumweru musengana witanze miliyoni. Wa mubabariye kuri yanzu niba atishoboye ugatanga wenda 980, ariko nawe ugatanga niyo 20 kuri uwo mugenzi wawe. Icyo jambo uvuze ko numva riremereye. Usengana n'umuntu yego agufitiye ideni ry'20,000 kubera atishuye chambrette, hanyuma uramwirukanye kandi ugiye ku rusengero mugeze arahari nawe arahari mwateraniye mwese uti mfite miliyoni yo kwitanga umurimo w'Imana. Y'umurimo w'Imana, umurimo w'Imana urenze uwo mwene so wirukanye kuko yabuze amafaranga. Ntabwo bigishijwe. Ni ikibazo cyo kutigishwa n'ibyo bintu biba. Ayo umuntu yirengagiza uwo bari kumwe agatangira miliyoni y'umurimo, hari umurimo urusha gufasha abakene ntawubaho. Kuko Yakobo igice cya 27 haravuga ngo idini ry'ukuri kandi ritunganye ngo ni ibyibuke imfubyi n'abapfakazi n'abatindi batishoboye. Urumva umuntu wananiwe kwishura chambrette ya 20,000 ni umutindi, none ufashe miliyoni unari kubanza gukuramo 20 ngo uyishure kuri iyo chambrette umureke ayibemo, ahubwo ujanye miliyoni yose ku rusengero kandi nta waburaye ku rusengero. Urumva aho haba haba ikibazo gikomeye. Dukomeze umutungo w'itorero wundi nuwe pasti. Umutungo w'itorero twavuze ko hari materiel bifatika, amasambu, twavuze ko hari amatungo, hari abashobora korora. Kenshi abapadiri usanga bafite n'inka, n'abapasiteri bafite famu barorora. Iyo famu cyane cyane ari isambu y'itorero, izo nka zigafasha abantu, zigafasha itorero, zigafasha n'abakene baririmo. Birahari biba aho ni mu buryo bw'umubiri. None mu buryo bw'umwuka navuze ku mpano k'abantu bagomba gufashanya. Niba ufite impano ntafite ukanyigisha ukagereka uko bigenda nanje nkayironka nkayiboneraho tugasaranganya. Tugarutse gatoya ku itorero ry'Ikorinto twabonye ko no mu byo bapfuye hari hamwe n'impano z'umwuka. Yego. Ugasanga harimo ubwiyemezi. Mwavuga ati ngewe ndi umuhanuzi ntaho muriye nawe. Ndati ngewe ndi paseri nyoboye itorero ahubwo ndanakwirukana mu itorero ryanjye ndagutenga. Maze nyicecekesha. Undati ngewe ndi umwigisha nizo gusobanura ibintu neza. Noneho nimutananyubaha ahubwo ntabwo muzongera kubona ubasobanurira. Ibyo bintu ntabyo uri kubona muri iki gihe. Nibyo nari kuvuga muri ministeri. Hari mu ba Efeso haravuga ngo bamwe Imana bahamagara kuba intumwa z'Imana,
abandi ibahamagara kuba abahanuzi, abandi ibahamagara kuba abavugabutumwa bwiza, abandi ibahamagara kuba abungeri, abandi bahamagara kuba abigisha. Abo bose ngo babashe gutunganiriza hamwe ibyo kugabura no gukomeza umubiri wa Kristo Yesu. N'Abaefeso 4 umurongo wa 11 kugeza kwa 12. Urumva bamwe yabahaye imirimo, yabahaye rero mu gihe cy'itoro ry'intumwa. Abantu bose bubahaga kimwe, intumwa bakayubaha, umuhanuzi bakamwubaha, umuvugabutumwa bwiza akubahwa, umwungeri akubahwa, umwarimu akubahwa, ndetse n'abakuru b'itorero b'iruhande bashinzwe disipurine mu itorero ikinyabupfura nabo bakubahwa, ndetse n'abadiyakoni bashinzwe kugabura nabo bakubahwa. Ariko ubu ngubu kubera babasumbanishije, umuntu araterura akavuga ati nje ndi apotre nduta pastor, ngashaka aho yabisomye ko apotre yigeze aruta pastor bikanyobera, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo umushumba ariwe mungeri, niwe uhagarariye itorero, kubera ashinzwe imihango, niwe ubatiza, niwe usezeranya, niwe ushingura, niwe utanga igaburo, uwo niwe utanga rekomandasiyo, uburenganzira ku ntumwa ngo ije kugwiza amatorero hanze no mu mahanga yose. Mu itorero ryo mu Antiyokiya rero hari ubwoko bwinshi bw'abakozi b'Imana, hari intumwa n'abahanuzi, ariko ubwo basenga ngo biyirije ubusa, umwuka wera aramanuka aravuga ngo muntoranirize Barinaba na Sawuli bankorera umuntu ngiye kubatuma gusohoza. Risobanura ngo itorero iyowe n'umushumba niryo ritanga rekomandasiyo. Umuntu ugiye gushinga amatorero mu mahanga agomba kuba afite itorero ryamwohereje, uwo ni umushumba rero ubasinyira. Nkibaza intumwa yarushitse pasiteri ryari? None se pasiteri tukiri aho ngaho, ubwo ushatse kutwereka ko noneho umushumba ubwo nawe aruta intumwa? Oya, buri wese afite inshingano ye. Ni ukuvuga ngo icyo dushaka kumenya, ibyo byiciro uko ari 5 bize minisiteri ya Yesu, yego, hari igisumbane kirimo? Nta gisumbane kirimo, ariko buri wese afite inshingano ze undi adafite. Ngiye kuguha urugero. Niba pasiteri ahagarariye itorero akaba ashinzwe kurigaburira ibyo kurya byera, aribwiriza ubutumwa bwiza, akanareba gestiyo yaryo, akareba noneho abakwiriye koherezwa mu murimo, niba itorero rimaze kugwira, intumwa rero ibihari yabihamagariwe, nivuga ati nyamara turagwiriye mu Rwanda ariko muri Malawi ntabwo duhari. Iyo rero bamaze kubiganira bakabyumvikana ko Malawi nayo ikeneye itorero, nibwo batuma ya ntumwa none igatwara bwa butumwa bwiza ikabugeza muri Malawi, ariko yoherejwe na rya torero rigwiriye. Ariko si ukuvuga ngo wasigaye rutuwagiye, kuko n'abagiye gushinga itorero rizayoborwa n'umushumba. Intumwa rero ishinzwe gushinga amatorero, ariko ntihagararira itorero, ahubwo ishinzwe gushinga amatorero ikwirakwiza mu mahanga yose. Niki intumwa ibihamagariwe. None umuvugabutumwa ntabwo abwiriza mu rusengero kereka yabaye derege, n'umwarimu ntabwiriza mu rusengero kereka abaye derege. Umushumba akavuga ati uyu munsi ntabwo nabonetse, ihangane ubwirize none. Cyangwa agahamagara mwarimu ati simpari uyu munsi, ihangane ubwirize mu mwanya wanje, ntabwo ndaboneka. Ariko inshingano y'umuvugabutumwa si ukubwiriza mu rusengero. Inshingano y'umuvugabutumwa ni ukureba ahantu hari akabare, hari isoko, bakagenda nyuma y'amateraniro bagaherekezwa na korale, akasomera ijambo ry'Imana. Abihanye rero nibahereza umushumba kugira ngo abategurire umubatizo. Umwarimu nawe niwe bavuga mu itorero akavuga ati niwe ushoboye gusobanura ibitabo bikomeye bya Bibiliya. Nyuma y'amateraniro rero babandi bakeneye igitabo cy'ibyahishuwe, babandi bakeneye Ezekiyeli, babandi bakeneye Daniyeli, musigare nyuma y'amateraniro mubonane na mwarimu. Ariko ari nyuma y'amateraniro nibyo ashinzwe. Abakozi b'Imana rero baba bashinzwe seminere yo kumenya ibyanditswe byera, mwarimu akabibasobanura kuko aba ari ubarusha gusoma Bibiliya no kuba afite amashuri. Noneho rero umuhanuzi nawe bakamubwira bati hari uwaje ambwira ko yarose, undi araza ambwira ko yeretswe, undi araza ambwira ko yabonekewe, undi araza ambwira ko yahishuriye, biranyobera. None nyuma y'amateraniro babandi barose, babandi beretswe, babandi bahishuriwe, babandi bahubanuzi bikabayobera, nyuma y'amateraniro musanga umuhanuzi mu cyumba runaka maze mumubaze kuri ico kintu. Naho ni umurimo ukomeye. Wabo kurotorera abantu ibyo ni umurimo ukomeye. Wabo kuvuga uti mwiza abantu bakihana umurimo ukomeye. Wabo gushinga amatorero ngo ukwirakwize urakomeye. Abo bose
kuko bavuye muri iryo torero rifite umushumba babanza kuhakorera inama, ushaka rekomandasiyo ayihabwa n'umushumba akabona akagenda. ubwo wowe ukaba uvuga uti ibyo byose bikuye mu mutungo w'itorero? Ibyo byo oya, turi mu mirimo y'itorero, twavuye ku mutungo, ariko turacyari ku ngingo ya 9. turi ku ngingo ya 9. ingingo ya 9 igizwe n'umutungo ndetse oya, igizwe n'ibice 7 narabivuze. Ingingo ya 9 igizwe n'ibice 7. Vuzuramo twumve. Naravuze ngo ingingo ya 9 igizwe n'igice cy'ecclesiology, itorero ni iki. Icya kabiri na yahe mazina yitiriwe abayoboke b'itorero. Icya gatatu na yahe mazina yitiriwe itorero ubwaryo. Noneho twari tugeze ku buzima bw'itorero. Noneho rero ubu twinjiye muri ministeri, imirimo ikorerwa mu itorero. Naka gatanu turi. Naka gatanu. Imirimo ikorerwa mu itorero. Umushumba. Ubushatse kutubwira ngo nta urutundi. Nta urutundi mu itorero, ariko buri wese afite inshingano ye, undi atavoge. Oya, turebye twitegereje mu madini hirya no hino tubona ko ari esikariye. Iyo esikariye yazanywe n'inyungu z'umubiri. Ntabwo ari divin, ntabwo ari Imana. Ntabwo ari esikariye divin, ntabwo ari iby'Imana. Kuvuga ngo pastor aruta intumwa ntabwo ari iby'Imana, ahubwo afite inshingano ze. Kugira inshingano yawe ukwayo undi akagiriye ntibisobanura ngo uramuruta, kuko hasi hari abatuwe ngo ni ukugira ngo abera batunganirizwe bose gukora umurimo. Niba mvuga ubutumwa abantu bakihana, na pastere akabwiriza abantu bagafashwa, abakiristo bagafashwa. Pastere ntabwo ashinzwe kubwiriza abapagani, ahubwo ashinzwe kubwiriza abantu bazanywe na wa muvuga butumwa. Nawe yakoze akazi gakomeye cyane. Uzi kuja ku isoko ntimurahakubitirwa, uzi kuja ku kabare ntimurahakubitirwa ukanafungwa, kugira ngo uzanire pastere abantu nawe akababatiza. Yamara kubabatiza akabarera, ashinzwe kurera. Ni utanga imihango rero, akabahigaburo, akabatiza, agatasezeranya ubukwe, akanashingura, niwe bireba. Ariko wawundi wagiye kumuzanira abantu nawe yakoze, niba byubahiriza. Wawundi nawe usobanura Bibiliya, ibitabo bikomeye bya Bibiliya, ntabwo ari uwari wese ubishoboye. Abapasiteri benshi bayoboye itorero, ariko wamugura usobanura igitabo kikamunanira. Akeneye mwarimu rero kugira ngo asobanurire baba Kristo cya gitabo gikomeye, kugira ngo babera batunganirizwe. Kuki se bagiraho ugasa nkaho ubona bahanganye umwe ashaka kwereka karutundi? Akenshi nuko iyo pasiteri ashaka kuvuga ngo rutabandi, ubundi wiyita ko rutabandi nuvuga ngo niwe watangije. Niyo mpamvu rero n'abantu wese ngo ni intumwa avuga ati kuko ari ngiye watangije itorero ngomba kuba mbaruta bose. Oya, ntabwo intumwa itangiza itorero itoherejwe n'itorero. Mu mategeko birahari hano mu byakozwe n'intumwa, ibyakozwe n'intumwa 13 haratubwira hati: mu itorero ryo muri Antiyokiya hariho abahanuzi n'abigisha, aribo Barinaba na Simoni witwaga Nigeru, na Lukiyose w'umunyakurene, na Manahene warebanywe n'umwami Herode, hariho na Sawuli. Ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, umwuka wera yarababwiye ati: mundobanurire Barinaba na Sawuli bankorere umurimo mbahamagariye gukora. Intumwa ishinga itorero yoherejwe n'itorero, niko gukwirakwiza. Ntabwo intumwa igenda ngo ivuge ngo ngiye gutangiza itorero hano, ngo ivuge ngo ni intumwa idatumwe n'itorero. Ahubwo umuvuga butumwa ni ubwiriza abantu ahageze no mu mayira, bakwihana akamenyesha itorero asegeramo kugira ngo ribabatize. Bakenera gushinga itorero mu mahanga, niho bohereza intumwa. Subwo itorero muratubwira niriye pastor? Ndavuga itorero ry'akarere. Pawulo yoherejwe n'iriye torero? Yoheje itorero ryo muri Antiyokiya, bikorera muri mbere yuko atangira umurimo. Yerusalemu ryari rihari, kuko tubona ko yafatiwe i Damasiko. Hanyuma abatizwa n'uwitwa Ananiya. Yego. Ahita atangira n'ivuga butumwa. Ese hari itorero ryari rimutumye icyo gihe se? None se urabona hano batangiye yabaye intumwa y'abanyamahanga, ariko gutumwa kwa mbere ni ahangaha.
ubutumwa kwa mbere Yesu amufata aramubwiye ngo utwangije kugira ngo nkorere, ari nako yabwiye Ananiya ngo ugende umubatize umuhamagare kumwe. Hanyuma Ananiya agahita anamufata akamujyana kwigisha ijambo ry'Imana, agatangira kuvuga ubutumwa bwiza. None se hari itorero ryamusengeye usibye ngo Imana ari babwiye ati none mujye mu banyamahanga. Ariko itorero ryo muri Antiokia ryari ribizi, urabona kuko ari nani centre y'itorero ry'abayuda ni Yerusalemu, kuko ari itorero ryavutse ku munsi wa Pentecote. Ariko centre y'itorero mu banyamahanga, kuko ku byakozwe n'intumwa 11 ku murongo wa 26, urabona niho abantu batangiye kwitwa abakristo. Ariko kuva Sawuli yahura n'imbaraga za Yesu, ntabwo abantu bari bakiswa abakristo kuva ku gice cya 9. Kuri 11:26 babona kuvuga ngo bari gukora ibisa n'ibya Yesu ngo tubite abakristo. Bakoze inamba bavuga ko centre yivuga ubutumwa mu banyamahanga ari Antiokia. Paulo arayihagararira. Noneho Yerusalemu iba centre yivuga ubutumwa mu Bisirayeli, Petero arihagararira. Urumva ko byari bisaba ariko ndavuga mbere yuko ibyo bibaho Paulo yaratangiye umurimo, kuko aho batwika 13 asengerwa, ariko mbere hari abo bari batwetse yabanje kugenda akora umurimo abwiriza ubutumwa hari itoro ryari ryamusengeze ko ntaryo batwereka. None se Ananiya gusa none se Ananiya yaratumwe nande? Ni Yesu wamutumye. None kwa kugira ngo atumwe ariko afite inkomoko, nibabaza ngo uraturuka. Niyo mpamvu gihe nakubazaga nti isi itoro uri kuvuga nirihe? Ni ubwinshi bw'abantu cyangwa n'umuntu umwe ashobora gufasha umuntu akamusengera akajya mu Oya, biterwa na ingwiririzi zabonetse. Ni ukuvuga ngo hakushobora kuba intambara mu gihugu runaka, abantu bagatatana, bamwe bakaja Zimbabwe, abandi Senegal, abandi Cameroon, abandi Belgique, sibyo? Iyo ugeze ukijijwe, kuko iyo umuntu akijijwe wese ni umutambyi, ico gihe nta buryo wasubira i Kigali ngo ugiye kuzana umushumba wawe ngo aze abatize, sibyo? Uri umutambyi, icyo gihe wemerewe gutangiza itorero. Kuki ubyemerewe kandi hari ahandi utari ubyemerewe? Oya, ndi kuvuga ngo ingwiririzi nyine, ndi kuvuga kuki aho byemerewe, ariko mu gihe noneho nta bindi bintu by'intambara bihari ukaba utabyemerewe. Oya, ntabwo byemewe kugira ngo ube ufite umushumba Kacyiru. Urumva hataje za nzego nawe zo kugira ngo Yesikariye. Oya, inshingano yawe, ndi kuvuga ku nshingano. Kuko urumva urimo kwerekana ko keretse wenda habaye ingwirizi y'intambara, ariko mu gihe idahari jya gushaka ukuruta agusenge. Oya, ntari ukuruta, kuki nyine umushaka ubishinzwe. Oya, hariho ubishinzwe hakaba n'ukuruta, biratandukanye. Nyine none se niba bishoboka ko no mu gihe cy'intambara nge nabikora kandi Imana ikabyemera. Ndi kuvuga ngo nuko nta bushobozi bwo kuzana uwo muntu buba bwemewe. Ndavuze ngo intumwa, umuhanuzi, umuvugabutumwa bwiza, umwungeri n'umwarimu, buri wese afite inshingano ye. No kuki ushatse kwerekana ko rero niba ngiye mfite inshingano yanjye nawe ufite iyo wahawe, sibyo? Hanyuma Bibiliya hariya tugiye kureba ku bwungeri, hari ahantu Imana yavuze ngo umwungeri ngo asengera apotere, asengera intumwa ibone kugenda. Oya, ni hano mu itorero rihagarariye ubutumwa bwiza mu mahanga, bavuga ngo muri Antiokia nibo bohereza. Nuko baramaze kugira organization, bamaze kugwira, bakoze kameme organization. None se pasi muri Antiokia ko hano nta n'umushumba batwereka wari uhari wasengeye Paulo na Barinaba, ahubwo ko tubona ko ari abakristo bose bari mu gusenga, bose bakishyiramo bakabasengera, ko nta mushumba wundi batwereka. Nta mushumba batwereka, ariko noneho mu itorero hagomba kuboneka mu izo nzego zose zaje kuboneka nyuma nyine abantu bamaze kugwira. Ubundi inzego nge ntabwo nzirwanya, ahubwo icyo ni kurwanya ni ka kantu wamakaniye ko nta esikariye zirimo, kandi buryo urimo urabivugamo. Ndavuga ngo esikariye zirimo, kuki zijemo kandi wabihaka? Ndavuze ngo esikariye kuzamo ni ukubiyoberwa. Ndavuze ngo kuzamo esikariye ni ukubiyoberwa bakabyita esikariye. Ariko ubundi rero inki urazishyigikiye. Ntaho nzishyigikiye. Impamvu zishyigikira uko uvuze turi ya muntu agomba gusanga umushumba wakamusengera. Yego, urumva bitagaragaye ko ari we umuhesha uburenganzira bwo kujya kuvuga ubutumwa. Ariko kuguhesha uburenganzira ni role, nuvuga ngo nibyashinzwe, si ukuvuga ngo arakuruta. N'umupasiteri nawe agiye akavuga ngo nanje ngiye kuvuga ubutumwa ku isoko, umuvugabutumwa wabitoranyirijwe ahari yavuga ati winjiye mu nshingano zitari izawe. None se pasi Paulo yari afite impano zose? Ntari zose, ni zimwe. Tubona ko
oya dusomye Bibiliya nayo hari ukuntu isoma ukabona uyu mugabo impano afite ni nyinshi ni nyinshi ziriya yanditse nazo ubona ko zari zimuriho ziri 9 umaze kuvuga kwizera guhanura guhishurirwa kuvuga indimi nyinshi kuzisobanura ibi byose uduko Paulo yari abifite ariko kurondora kurondora ho nta nubwo hari mu mpano yabivuze byo kurondora ntabwo yarabivuze gutandukanya imyuka birahari nonese no kurondora yapaze naga kurondora gutandukanya imyuka no kurondora hanyuma wenda iyo mpano tube tuyihura yego tuyihura iyo nta nagaci genda kwivugira impano nyinshi afite niba zifite hakaba rundi nawe uzifite ningu njyamo umurimo ndabanje kumushwana mu murimo kandi tuzifite ariko mukavugana niba tunda kuvugana zo kubera iki kandi wamamaga yahari none se gahunda y'itorero si y'Imana oya twemerana gahunda y'itorero impamvu tutemerana uri pastor nanjye ni pastor inshingano wahawe nanjye nizo mfite twe turetse kubyita ngo idini ryarabiguhaye uwo muhamagaro ufite nanjye ndawufite yego niba nje nkakora umuhamagaro nkawujyamo nkawukora uraza kuvuga ngo urashwane kandi twese ari byo twahamagara oya ubishoboye ntabwo ubishoboye ntabwo nagutera ariko ikibazo cyahabaye nuko niba nyobora umurimo w'Imana ndi pasteur hano nawe ukaza hano uti nanjye nshaka kuhayobora umurimo w'Imana w'ubupasteur urumva tugomba kubiganiraho ngo twuzuzanye umfashe nanjye gufasha aho rero abahuje impano baruzuzanya buryo hari ikibazo cy'abantu bashinze ya makominoti kuko yaba atari community ntabwo nakwirwanza kukugisha inama nkubaza se nanjye uyu murimo ngukore kuko ngiye Imana irantumye ngi ngomba kuza nkakora kukinza kukugisha inama ariko kubera ko habaye community uwo mwanya wicayemo icyo ni ikibazo biransaba ngo ngi nawe tubaze tubiganire aravuga ngo ntere mu bwatsi bwanje icyo gihe bibaye noneho akarima cyangwa bibaye batara akarima umuraki kibaye ikibazo icyo gihe kandi niba uri kuvuga ubutumwa bwiza abantu bagakizwa ntabwo nari nkwiriye kubabara kubera uri kuzana abantu ku Mana ahubwo wakwishimye cyane hari umuntu uherutse kugera ikirehe aravuga turiya muntu i Kigali twari twaramuhagaritse ngo yanyoye inzoga none nageze ikirehe nsanga ari kwihanisha abantu yakoresheje igiterane none tugire uko dukora inama twandikire Kirehe tubabwire ko twari twaramuhagaritse ndababwira ntese ko mutari gukoresha ibyo uri gukoresha igiterane ari gukora icyaha niba mwaramuhagaritse ku nzoga mwamuhagaritse gukoresha igiterane ngo ya none niba afite iyo mpano kubarusha mwareka agakoresha igiterane akazaburana inzoga niba ari icyaha ariko mukareka akavuga ubutumwa ngo yango ari kuvuga ubutumwa atabyemerewe ubyemerewe n'ubishoboye ntabwo byemera ubihawe ahubwo ubyemerewe n'ubishoboye ariko kuko abantu nyine bari mu rujijo ruko baza wowe bagutenze wowe ubyemerewe n'ubishoboye buryo wemerewe ikintu n'ugishoboye urumva cya kintu icyo ni ikibazo cya za community kuko tuya tuvuga ngo Satani amenyera aho dukoreye icyaha ariko ntamenyera aho twihaniye kandi icyaha nta nubwo ari cyo gishobora guhagarika impamagaro Imana yashyizemo oya umuhamagaro iba yamushyizemo urahari ushobora wenda kugira intege nkeya kubera umutima umucira urubanza ariko umuhamagaro uracyandimo uyu muhamagaro uracari none abantu baravuga ati ubwo ko aguye mu cyaha cy'ubusambanyi waguye mu cyaha cyo kunywa inzoga ubwo ntiyemeye no kuvuga ubutumwa bwiza oya kandi imbaraga z'ubutumwa bwiza arazihawe n'Imana narazihawe ahubwo n'igihe nyikoreye aha mwebwe mugahita mumfata mukanyirukana ariko najya nabwira Imana Uwiteka mbabarira oya yihaniye nijoro ahubwo yagikoze none yihana nijoro yahise nihana none se Sawuli ari kuja i Damasiko kugira ngo azane abagana inzira ya Yesu baba abagore cyangwa abagabo bazi Yerusalemu bicwe agahura n'umuco mwinzu ukamutungura kikubita hasi ntabwo uzi yuko Ananiya bamubwiye ngo namusange mu nzu ya Yuda yavuze ati nta wamugeraho kuko amuzi muri wa murimo wo kuzana abantu bo kwica rera ikenshi hari igihe tuvuga ngo umuntu ni mubi kubera tumuze ejo ariko ibyabaye nijoro ntabwo tubizi ahubwo afite ubushobozi bw'ibyo ari gukora koko abo bantu barakijijwe barababwirije barakizwa naho tugenzura tugarutse kuri uyu muntu bari bagiye guhagarika cyangwa bahamagara Kirehe ngo bababwire abantu yabwirizaga gukizwa kwabo n'ubundi n'iryo torero ryagomba kubakira ni inyungu zabo z'uko hari umusaruro w'abantu babonetse bakijijwe none bagiye kumurwanya ngo bamuhagarikiye ko yanyweye inzoga ese pasi icyo kintu bakoze nicyo uwanyoye inzoga siko utaranyoye inzoga ko atabikoze icya kabiri byarangiye gute urwo rugamba warwanya iyi ngo nyine naravuze nti ubwo abishoboye
mukaba mutazi igihe yihaniye, kandi niba mwarabikoze umwaka ushize ntawo muzi igihe yihaniye. Mwitonde rero, reka abantu bakizwe. Ahubwo namwe ibibareba ni ugukiza abandi, mwirebe uri gukiza abantu ngo mumurwanye. Kuko Pawulo yaravuze mu Baroma 3:7 aravuga ngo niba ibinyoma byanje bituma abantu bakizwa, izina ry'Imana rigahabwa icubahiro, kuki banyita nk'umunyabyaha? Nibanyite ngo ndi umunyabinyoma, ntaco bistambi, ntaco bitwaye, ariko ndikubwiriza abantu bagakizwa, izina ry'Imana rigahabwa icubahiro. Ikibazo kiri hehe? Kuki mubabara? Mwana kishimye ahubwo ko abantu bari kuva mu byaha, ibindi mukabyihorera. Imana irahari, urubanza rurahari, ariko mukareka buri wese agakoresha umuhamagaro. Hanyuma pasi mu gusoza, niki wakongeraho kubirebana n'izo ministeri, n'iyo ministeri ya Yesu? Iyi mirimo byarangije kwangirika. Nk'umukuru w'itorero, ubundi ntabwo ari ministeri kuba umukuru w'itorero. Umukuru w'itorero mu gifaransa bamwita ancien de l'église. Ancien de l'église ntabwo ari umukuru ari umushumba. Ancien de l'église ni umuntu wihanye mbere y'abandi muri iryo torero, bakamutoranya kubera z'imigendere y'iryo torero kugira ngo ashingwe imbonezamuco. Niwe uturebera nka role y'umukuru w'itorero mu Badivantiste. Ashinzwe kumenya abakora ku isabato rwihishwe, ashinzwe kumenya abarya ingurube, ashinzwe kumenya abanywa ikawa n'icayi, sibyo? Kuko Madamu White yabyeretswe. Noneho rero umukuru w'itorero mu Bapantekote icyo ashinzwe kumenya babandi bashira utuvuta mu mutwe bakadefuriza rwihishwe, bagashiraho igitambara bagapfukiranya. Ashinzwe kumenya babandi bagera bakambara amapantaro. Ashinzwe kumenya babandi basuka nijoro bagahambura mu gitondo nibyaneka. Ibyo bintu nawe muri muravuga rwose. Ariko se koko akajya kugeza ngo n'abasuka, akareba ko ushira mu tuvuta nijoro agashiraho maneko. None se ikibazo kirimo aho niki? Ageze naho ajya kugenzura umuntu aho yihishe, akajya kumugenzura no mu byaha akora yihishe. Ndeka byita icyaha kuko kuri bo bumva ari icyaha. Navuze discipline, navuze ko ashinzwe dogiteri. Impamvu barimo kumuneka nuko ari icyaha akora kuri bo. Kuri bo. Niyo mpamvu mvuga ngo reka mbyita icyaha, ariko kugeza ubwo agiye no kuneka ibiri kubera mu cyumba cy'umuntu nijoro aryamye, atuma umuntu akamwishura. Gusa urumva ibyo ngibyo ari gukorera Imana, ahubwo byarenze ihaniro. Kugira ngo abarebere ni bande badefuriza rwihishwe. Ni bande. Ubwo nukuvuga ngo uwo nicyo ashinzwe, ntabwo ari ministeri. Ntabwo ari ministeri, ni discipline, kuko itari doctrinale. Noneho rero abadiakoni bashinzwe kugabura n'ibitorero ryagoretse, baravuga ngo nibo bashinzwe kumenya abafite imigendere mibi. Ntabwo umurimo wo kumenya ufite imigendere mibi reba diakoni. Kusanga bari kuvuga ngo abadiakoni, uriya mukobwa wari usabwe arinze yashingirwa twite, mwakoze iki? Ntabwo bibazwa abadiakoni, bibazwa umukuru w'itorero. Mudiakoni ashinzwe kuvuga ngo umushitsi ko yaje akabura ico kurya, mwakoze iki? Ariko ntashizwe kumenya niba umukobwa usabwe yatwite. Ibyo bishinzwe umukuru w'itorero. Hanyuma pasi, wenda mu gusoza, dukurikije ibyo tuba tuganiriye, tuba tubona Bibiliya iduha umucyo wabyo. Yego. Ariko tukabona aya matorero ariho yarabivangavanze bitewe n'inyungu, bitewe n'ubujiji. Ni iyihe message wabaha? Message ni ugusubira inyuma, ikintu byitwa kongera kuja mu byanditswe byera. Nta kindi cazura imirimo mu itorero uretse gusubira mu byanditswe byera, bakamenya ngo iki gikorwa gishya dukurishije ibyanditswe byera, iki gikorwa gishya bikurishije ibyanditswe byera. Kuko bashingiye itorero kuri nge nanga. Iyo umuntu adefurije birambabaza, iyo umuntu mubonanye inzara birambabaza, bagenda kuri nanga, ariko ntibareba neza ibyanditswe byera. Bonka barabavuga ngo Madamu White ngo yeretswe ko kunywa ikawa ni icyaha, ari icyaha, n'icayi ni icyaha, no kurya inyama ari icyaha, yarabyeretswe. Bakabigendera, ariko basubiye muri Bibiliya bareba neza uko ijambo ry'Imana rivuga
kuko umuhereza uri mu mwanya wa diakoni mu gaturika ashinzwe kumenya umuntu watutse papa rwihishwe. Urumva ibyo uvuga ngo kumenya uwakoze rwihishwe mbese ni nka manekoroji mu itorero. Ubundi si ministeri, si n'umurimo. Ubundi dushinzwe kwigisha ba bantu bakamenyera ukuri mu ijambo ry'Imana ntibanakore bihisha. Kuko ubundi gituma gukora bihisha, umuntu ukora yihisha baramenye ko bamubesha. Ariko akanga kwiteranya nabo. Umuntu wese uzakora umurimo yihishe yamenye ko bamubesha, ariko yanga guhangana agahitamo gukora yihishe kuko ari ukuri ntabwo yakurengaho. Oya ntaho yakurengaho. Ariko kuko bubakiye ku marangamutima y'abantu nizo mpamvu byinshi babikora rwihishwe. Nzabadivantise bamwe kaha rwihishwe, nzabadivantise barya inyama rwihishwe, ndabazi abo barya inyama rwihishwe, ariko ntabwo ntabwo namakemwa, ntabwo babatoranya cyane muri za nyobozi. Bababwirwa n'ikize kandi babirya rwihishwe. Ego nyine bafite maneko. Bafite maneko bakajya niba jari cye yorora ingurube bafite maneko. Niyo uyiguze ukayiha mwene nyoko w'igitarama baraneka bakamenya niba ari wewe uyimuragije cyangwa ari niba yorora imbata. Barabimenya. Agoze baze wowe ngaho wambwira ibyo bintu mu murongo w'agakiza. Oya. Kubera iki? Bigishije batazi ukuri. Abamisiyoneri baraza nabo badafite intego y'agakiza. Noneho bahereza abantu bari mu bujiji, babiterurana ubujiji. Bamaze kubiterurana ubujiji bizamo inyungu z'abamisiyoneri bari barazibonye kare. Abirabura nabo bareberaho, babonye ko abamisiyoneri bazibonye batangira kuzirema bakurikije ibyo babwiwe. Ubu wabwira umuntu ngo ayobore itora adahembwa ngira ngo benshi bakwanga. Benshi bakwanga ho si ikinyoma. Urumva ko byari bishingiye ku cyo bunguka, ntabwo byari bishingiye ku kuri guhari. Dusubikiye ahangaha ku kagingo ka 5. Hanyuma ubwo tuzasubukura ubutaha. Reka tugushimire pasiteri. Urakoze. Hanyuma watanga adresse yawe kubagukenera. Kuba bifuza gukurikira inyigisho zacu ni Pastor Mpazibirego kuri channel ya Gusenga Everyday. Nimero ya telefone kubifuza kugira icyo batubaza, iya WhatsApp ni 0786696620 0786696620 na igendanwa ni 0783407035. Imana ibaho umugisha gukurikira inyigisho zacu zihoraho kuri channel ya Gusenga Everyday. Murakoze. Ni Mpazibirego Pierre. Reka tubashimire abari babanye natwe muri iki kiganiro, kandi turagusaba kugira ngo dufashe gusharinga ubutumwa bwiza ku nshuti n'abavandimwe. Ubundi ikiganiro nakagaruka, ukomeze kugira ibihe byiza. Yesu nifuza